cyambere tugomba kubaka izina Kesa Music muri muzika abantu abanyarwanda bakaryumva mu matwi bakarimenyera nge na nubwo nzi no gutita uyu nguyu ni mubizi cyane uyu nguyu ntiwarebaga n'inana iciye hari ukabona reka tubasuhuze mwebwe mwese mukomeje gukurikira televiziyo yacu uyu mwanya rero tukaba tugiye kubagezaho abatipe ubona ko bameze neza abatipe bakeye ya turabasuhuje rero mureke rero mutangire mwibwira abantu badukurikiye muri bande muri bantu ki ya twebwe twitwa Kesa Music tukaba turi abahanzi ubu ngubu kabisa umuziki turimo urebye kabisa ikindi ni uko muri Kesa Music ikoreramo abantu babiri harimo Kedimoras hakabamo na Sancha Boy aho ngaho urebye ya Kedimoras na Sancha Boy. Kedimoras ni wowe? Sancha Boy. Yes. Ya tubahaye ikaze rero kuri televiziyo yacu murakaza muri isanga. Ya ni ukuvuga ngo turabishimiye cyane ari twebwe gye ubwo ndi intumwa y'abantu badukurikiye. Abantu mudukurikiye namwe rero mwibuke gukora subscribe kuri YouTube channel yacu n'ubundi ni Kesa Music. Nayo ni uko yitwa mukore subscribe mukore like munasharinge musangize inshuti n'abavandimwe ya turabishimiye rero mwebwe ni karibu cyane kandi ha ariko rero hari uburyo mwinjiye sinze ndekeka niba ari Kesa Music urumva ni umuziki ariko rero mwinjiye ibintu bitari byagisane birumvikana twari turikiri kwibwira abantu abadutize amaso cyangwa se n'abazumva iki kiganiro cyacu nabo zakibona so nyine cyumva mo music cyangwa se Kesa Music ubwumva harimo ijambo bita music ubwo rero nyine twebwe nk'uko twabikubwiye na mbere turi new generation tukaba turirimba ubwo twanabishaka ubu twabakubita kabwira nyine kabisa nk'abantu so sasa dufite indirimbo nyinshi ni nyinshi kabisa zimeze neza zirahari urumva twabakubita nko kuyihira tukabanza tukamenyemo amarisike niyo agezweho amarisike so kubabwira ho gatoya cyane ibindi bakazasacinga Kesa ariko twebwe ko mwaduha kose mwayiduha yose mwaduha agace ariko nacyo wenda ibindi tukazabisanga izo zose muvuze nyinshi se ziri kuri cano kuri Kesa Music zose niho ziri mu kuvuga ngo nta kibazo wenda muducire ku mayange tuzajya no gusura iyo channel urumva nanjye tayari ubaka kanya ndi ubu ndayisharinze nyihaye inshuti zanjye ubwo n'abandi badukurikiye bakore subscribe banayisharinge riko mubanze mutubonge twumve Kesa Music bakora bate ibihangano byabo bifite umwimerere umeze gute Sancha Boy once again ayayaya na Kedimoras ubuzima ni toto ubanza tsikiye gato dore nabuze uko nitekerezaho na gato kuko abasa ntibiyemense bamfata nk'undwanya iminsi ngo kedi nandi hayi gombo gombo genda gake hato naruhama bati na myaka ijana nundi nagikwe ibi birashoboka ko hariya indukano
n'iminsi yaduhinduka nyamara ubuzima bw'aba bubi niwigunge kandi nawe bwakunyura niwirare nigize wiziki nifata kuma whisky ndi mu marisque abatoto bahata kuma chips ayayaya ubuzima tubamo n'amarisque namanawe idunia tubamo n'amarisque ayaya ewana kabisa ko ndakeka kawagahaye cyakoze ariko reka mabwire murankomye ngo wigize wizkid ufata kuma wizke mana ko nawe muraducanga mana kubisubiramo biragoye ngo wigize wizkid ufata kuma wizke ubundi wizkid mfata kuma wizki ndi mu marisque nyine urumva kwigira wizkid ugafata kuma wizki nyine umuhanzi wizkid ndakeka hafi isi yose iramuzi arazwi rero wizkid hari ukuntu yajya agira gutya nyine ukabona abatayemo yitaye noneho yamara kwitamo nyine nyine ikintu twe twashakaga twakora ino ndirimbo twajyanga ngo hari ukuntu umuntu yitwa marisque nyine urumva risque harimo gufata risque gukora nk'ikintu utateganyije gukora cyangwa se wakora icyo kintu washakaga gukora kikagukoresha ikindi kintu utashakaga ubwo rero nyine wizkid yageze gutya yitama akantu nyine urabyumva nawe birangiye agiye mu mababyeyi n'ike nyine birangiye aguye mu marisque nyine ya muri make giye ku rwange ruhande ntago mvugiye abantu badukurikiye ku rwange ruhande muranyemeje ya uretse wenda nayo marisque arimo n'utuntu twinama ngo hariya ngo niba ngo hariya hahinduka hano ino ndirimbo ubundi urebye iranigisha guke hano harimo ubutumwa hari ukuntu ushobora kuba hari abantu bajya bavuga ngo na myaka ijana ngo n'undi nagikwe ikintu twe twahe turi kuvuga ni nko kuvuga ko iyi ni imyaka ijana wayimara se tu kuko hari umuntu uvuga ati ngo nyine akabaho nta cyizere afite cyo kubaho kuko yakaba avuga ati n'undi nta jana n'undi nta gikwi ariko twe twari turi kuvuga ati birashoboka ko hari yahinduka hano nyine ubwo niyo myaka ijana wayimara tu ukanarenzaho n'umwe cyangwa ibiri narenga urebye ibyo umuntu aba ashatse ya by the way noneho ni ukuvuga ngo ni Kesa Music Kesa Music muri make mwatubwira wenda mwatangiye ryari mumarangiye kingana iki muri itsinda mwatangiye muri itsinda urebye twatangiye turi itsinda yego ntangiye yanyu ni ryari mwatangiye ryari mumaze igihe kingana iki muziki urebye twebwe ubundi umuziki unarebye twarawukoranye ko ndibuka twiga nko mu wa mbere segonderi ndakeka hari igihe twari tugiye ubwo hari ryari 2017 nibwo icyizeye twumvaga twagerageza ariko urebye twatangiye neza 2022 2021 na 2022 ubwo twatangiye gukora turi batatu dukora indirimbo bita Walahi Wakubahe ko numaze mwamuhanira isemba ndikumva niyo nawe mwambwira Walahi ariko mufite n'amazina rero niyo ndirimbo nayo irakoma nayo irahari nubwo ariyo twahiriyeho nayo ni indirimbo zimwe nziza nayo nayo ariko ntabwo iri kuri yacana indi bayita Kati Gari Boy niho wayisanga bayita Walahi Gari Boy Kati Gari Boy by Triple Boys icyo gihe nyine yakubwiye urumva twari Triple Boys ubwo nyine murafata twari abatipe batatu saa nyine ubu murabona nyine ubu turi babiri gusa nyine ntari niyo Kesa Music ya none se kugira ngo mwisange muri babiri urabize amatsinda ni ibintu bisanzwe ajya ashwana ahubwo sinzi impamvu ubwo kugira ngo wenda ibyo bintu bibeho mube mwari mutangiye muri batatu muhungume muri babiri byagenze bite urebye twatangiye turi batatu byo kuri iyo sanga twari batatu ariko ubu ngubu urumva Kesa Music
turi babiri ariko harimo amagambo abiri harimo kedimorasi ariko ari itangizwa na ke kese ke ni kedimorasi no no sa ni sanchabo ari we ngiye sha cyako ako kantu nuko mugize amahirwe muhita mukambwira akiri kare navuga nshaka kumenya ubusobanuro bwa kesa kesa no kuvuga ngo ni kedi na moras bigata ni kedi moras na sancha boy bita bibyara kesa ya ni byiza cyane kabisa ariko senzi ndumva cyamufite noza muri talented niko navuga gusa courage naba dukurikiye senzi niba batanyuzwe ariko mu kudutera n'amatsiko amazina y'amantuza yanyu no kuvuga ngo mumaze niwe ari 2022 urumva ko ndakeka n'umwaka mumaze sibyo muri uwo mwaka izo ndirimbo harya mwavuze ko mufite indirimbo zingahe ubu ngubu twahereye ku iyo ngiyo yitwa Walai wa Kibaru turi Triple Boys nyuma twaje gukora indi ndirimbo yitwa Amariski andeni nyuma yayo dufite n'indi yitwa friend taramara n'icyumweru na n'iminsi itatu irashira rwose iri abantu bahita bajyaho bakariba nayo ukimara kureba amariske bituyibona nayo biri hafi okay reka mbongereho akantu kuko nanjye nabakunze mbibutsa akantu nibutsa abadukurikiye bakore subscribe ni ukuvuga ngo baragenda barebe izo ndirimbo n'eshatu harya baragenda bazirebe bakore like ba sharing basangize inshuti zabo inshuti n'abavandimwe bakore subscribe kugira ngo bajye babona notification kuri buri kihangano cyose mushyize kuri Kesa Music ya muri make yagiye nabishimiye kandi ebana ndabona mumeze neza ahantu n'abasanzwe banza mwe muri gufata kana hari kuko nyine na urabona izuba ribari ryishi kavuga ati izuba kubona ridandu kavuga tuzi ufate n'amazi unwe ko ubuzima bwakomeza bivuze ngo mwe muri kwica icyaka cyane urebye rwose wahigereye nayo wabibonye ngo wabyiboneye aya nahigereye wahigereye nanjye nababonye Kesa Music n'abasore ubona ko bake bayiduye ntabwo natinya kubivuga arebye merci kare ara kana numva ntemeye nacyo twakubwira hano muje gufata amazi balaye ndani barangire mbona wallahi wakibaru gufata amazi ya rifusa nyine bana wabuga n'izuba rero meze nabi cyane cyane kigomba kwicwa kugira ngo ubuzima bukomeze wende n'izo vibe z'umuziki zikomeze cyane ko biba bingana cyane gusa iyo hano wari kumva cyo kwa cyo ni akayaga arahantu ameze neza muri rusange ushobora kuba mukunda kwiryoheza no kwisohokera urebye ushaka ahantu hatuje cyane watugana tukakwereka kuko urabona ko hano ntari saa na cyose ubundi mu busanzwe twebwe dukunda kubona time muri wikendi niko tuhita twitarasiriza tunahuza imihangano byacu gutyo kuri iki mukunda kubona iyo time muri weekend muriga muri mukora mwasoje amashuri cyangwa murakiga wenda njyewe ndacyari umunyeshuri ariko nanjye ngiye gusoza vuba nyuma y'ukwezi cyangwa kumwe n'igice ndaba nsoje njyewe mfite akazi mwese muba muri okipe muri iyo minsi itari weekend mukabona wenda nk'akanya mu ma weekend weekend tugahoza byo twakusanyije mu mibyizi yose ubundi mu gisa ni no guhuza imirongo kwita duhuza imirongo guhuza imirongo kugira ngo nyine mujye studio mufite ni vibes twahuje twese tukamenya ibyo ari byo ariko ni nabyo by the way urumva nyine ni make ni ukuvuga ngo mwamuroganize mukavuga muti iki n'iki amasomo azaba ari ntabwo azaba akubangamiye iki n'iki ntabwo azaba ambangamiye
Turabikunze nyine kandi tuba twumva bidushimishije kandi nyine namwe murabyumva ikintu kigushimisha ugomba kujyana abandi nabo muhuje ariko buriya nanjye ndakeka ikintu ugikunze iyo gikunze ukagikora n'umutima wawe wose naba abantu ahubwo urabemeza nanjye ahubwo mutangiye kunyemeza none ahangaha ukoze ikintu kikurimo ugikunze ukanagishyigikira ugashyiramo imbaraga byanze bikunze umuntu uramwemeza kuko n'ubundi wabona ko ubiri kuko ubijyamo ubikunze ukabinonosora kubera ko ubikunze ntabwo ubikora byinubi niyo mpamvu rero Kesa Music none aha nanjye ndatangiye kubashyigikira niyo mpamvu ubona nakoze subscribe mukanya ndaje nshiyaringe ariko wowe mutangiye bageza kapera kanya turagashyiraho tuganire turagashyiraho mu gihe kiri nyacyo ubwo nyuma y'akapera nyine muratubwira ni iki munaduhishiye ni iki mwasaba abantu bakurikiye Kesa Music TV byose kabisa turababwira keka icyo badashaka turababwira so murashaka kapira kapira ho nta kibazo twaba tubanyurizamo kapira ko dufite indirimbo turazifite kabisa ntago twabure izo tubakwitamo kapira se kano kanya zaba ari ngombwa cyangwa tukabasigaye gusoza cyangwa muradutera ahubwo bibaye byiza mwakadutamo no gusoza mukakadutamo kuko bitewe n'ukuntu gihe akabatayemo kuko
amariska kabanza none no friend igasoza wenda mukanya ariko twanabakumaho walai wa kibaruda numvishe bakunze kuyishaka nawo ko bumva ibyari byo mukadutemo disiwe walai tuyibate mu urumva umwogo warayo na bibi nako twashyiraho tukumva okay komeza unyegere fresh unyinjiza ubwami bwawe aho nari bukonje iziswe ingiza mfashe walai ubanza nari butahe sundi nagufite murari yavahe aya maswi nyine amaswaga nzanye na yawe na yawe nijubukana iyi sinyatire sinzayibagirwa walai wakibaru walai wakibaru walai acha walai wakibaru walai wakibaru walai nakubeshya unkoreye umunsi izi masaje zivura imitsi nubwo mba nsumukina gatsi nuhabuke amunomo niyo mpamvu twiyata imiti buri munsi walai wakibaru walai wakibaru walai acha walai wakibaru walai wakibaru walai down up niyo rogo open and close dufungize biti munyakaze kugeza asoboyi bandi redi gazre nituma nkatira abajama walai wakibaru walai wakibaru walai acha walai wakibaru walai wakibaru walai ukeneye ujya kuri category boy ukayibona kabisa sabona like share byose birakenewe walai wakibaru nanje ntabo bizaguma gutya ya nuko numvise vibes zanyu ntarabamenya nkabahiga nkareba esa music ibana nzakomeza mbashyigikire muri make kabisa urakoze nizere ko kandi n'abantu badukurikiye nzi ko nabo bemeye ya kandi mwe burya hari ubushake yaboneka n'ubushobozi ya mutaranyibagiza rero mubanze mu sinzi icyo ni iki mwasaba abantu badukurikiye kudushyigikira bakatwereka ko turi kumwe ikindi ni uko sabu sheya layike nabyo bikenewe kuri bo ubundi ibindi tukagendana kabisa sasa n'ikindi duteganyiriza abakunzi bacu ngira ngo tuzajya tubagezaho tubakorera n'ibitaramo byinshi dukora ibitaramo batubone tubereke ko duhari kandi ikindi ni uko vuba bitegure tuzakorana n'undi muntu kabisa w'umustari urenze uzwi mu Rwanda nyine uturenze mbega muri make urumva ko muri make yagiye uko mbyumva urumva ko muri gutera intambwe navuga ko atari mbi intambwe nziza kandi cyane niba mutangiye gukoraboratinga n'abantu bubatse izina bivuze ngo hari aho muri kuva naho muri kujya ibintu urumva ko mufite intumbero nziza kandi wenda n'umwaka mumaze ntago ari munini cyane mukomereza rero niba atari ibanga se uwo muntu namutubwira se nanone ibintu hari ukuntu byicara bihinduka wenda tuzamubatangariza ikindi gihe mu kindi kiganiro tuzagirana tuzamubabwira kabisa nibyo byaba ari byiza nk'uko twababwiye ko tubahishiye n'undi muzigo tutababwiye uko witwa muzawusanga kuri muri make ubundi muba muragiye namutubike mu matsiko matsiko kabisa biba muzamubona twabataye mukenera kandi tubatamo gusa nanjye katanzi numva nanabwira n'abantu badukurikiye njye niyo mpamvu nahise nkora subscribe kugira ngo ikintu cyose kitazajya kinshira ayo matsiko muri kugenda mushyiramo nanjye niyo mpamvu nahise nkora akantu ka subscribe kugira ngo mujye mukanagaho nanjye mpite nkabona kabisa
Twari tukiri mu wa mbere 2017 tukazajya twandika n'uyu musana karirimbo nabwo tugahora muri weekend tukakaririmba gusa tukumva nyine twagakuramo twatereka dukurikira uyu murongo kuzakunda rimwe na rimwe gusa nyine bica biza mu nzira zigoye kabisa biza mu nzira zigoye hari nk'ukuntu urafata nawe wabaye umunyeshuri cyangwa se n'abadukurikiye harimo ababaye abanyeshuri barabyumva cyane hari ukuntu uri nko mu ishuri ukavuga ati ukumva vibes ziraje muri wowe ugahita ureba ugafata nk'agacati pepu ukaba wandika sasa ukajya kubona nk'abanyeshuri mwigana bamwe baravuga ati uriya ari mu biki yasaze se gusa nyine umuntu nagenda acika intege akavuga ati nk'uzi icyo ashaka cyangwa se nk'ukora ikintu akunze cyangwa kimurimo birumvikana nyine bakure haba harimo none n'abaganga kwiringa ariko ubundi ibintu byose bitangira ari nk'inzozi none abandi hari ababyemera hari ababipinga ariko muri make ufite ubushake nk'uko mwavuze ntabwo byabuza kwikomereza gahunda kabisa kandi ayo magambo nyine kuyima amatwi komeza gahunda zanyu icya mbere ni uko muba muzi intumbero noneho ari ikintu nshaka kubabaza mu bintu mu kazi kanyu ka buri munsi wowe nk'umunyeshuri ntabwo umuziki kubangamira cyangwa wowe nkaho ukora akazi kawe ka buri munsi kugira ngo uvange akazi kawe ka buri munsi n'umuziki ntabwo bikubangamira ntabwo byambangamira kuko ntabwo umunsi ushaka gukora uyu munsi ejo ugakora amasaha makeya mu gihe rero nta kazi ufite igihe wumva mudije ukavuga tereka mbe niririmbira ugahera gutyo wandika cyangwa n'izo wanditse ukaba usubiramo ariko ntabwo byambuza akazi buri kintu mu mwanya wacyo njyewe ndabishobora wenda uba ufite igihe waragennye cy'akazi ukagira n'ikindi gihe uvuga ati aka kanya niba ari iminota runaka niba wenda ari isaha imwe ukavuga ati iyi saha nayihariye kwandika nayihariye umuziki ndandika cyangwa ndepeti ibyo nanditse numve nimba ntacyo mpinduraho nawe noneho w'umunyeshuri ubusabwa etide ya buri munsi nyine tubwire buryo ki ubyaranja umuziki wawe waranja n'amasomo ya nyine urabona nk'iyo ubyutse mu gitondo ugakora etide ukiga umunsi wose nka nimugoroba ukajya nk'aka etide hagati ya saa 12 na saa 2 kakarangira noneho ukajya koga ukaruhuka so hari ukuntu nyine tuhita du nubwo twaba tutegeranye none musani hari ukuntu nyine tuhita twihuza nko kuri fone wenda nk'agatekerezo k'indirimbo twageze cyangwa twanditse cyangwa umwe yaba afite igitekerezo akavuga ati ngo nta kuntu twakora aka kantu twakumva ariko tugabihuriza kuri fone niho nakubwiye ati no muri kendi twese tuba turapiya none tugahura tugahuza imirongo nk'uko nguko dusanze twibereye kabisa ariko nibyo kabisa ni ukuvuga ngo rero nyine nanjye numvaga ariko byanagutera byatera n'umuntu uwo ari wese amatsiko uko urumva ni imirimo ibiri itandukanye umurimo wa mbere wo gushaka wenda uwo mugati wo gutuma wenda uzajya no muri studio n'undi wa kabiri wenda wowe umunyeshuri uvuga uti nkurikirana amasomo yanjye ntazatsindwa batazambaza ugasanga wenda ugasanga bangiye urugero sinzi niba ibyo wiga urugero niba ari imibare ugiye mu mibare bakwinjije mu mibare wese wigira mu mirongo ya ubwo ikintu nibazaga tu nibazaga ntise babi arrangement yabyo imeze gute ntabwo yabangamira ubundi urebye ni nka ko nakubwiye ati nawe uramutse hari ikintu uzi kugishaka kabisa ntabwo wabura uburyo ugikoramo kandi umuziki wo
nuretse ko nundi aburamo igihe gito ngo nsuhuze ubundi tujyemo cyane ariko narebye umuziki umuziki nusaba imyaka nugi nusaba igihe na mbega muri make akanya kose wabona umuziki wawe ukora pfa kuba wowe atari ibyo bagushyiramo ari ibyo wishakamo ku muziki akanye ni time wagira uti wakumva vibes zije ku kanya kabisa ya ahubwo se twari bwa mukomeje mwavuye kuri ko arya mwatangiye muri triple muri batatu ya mwavuye kuri kuri level ya Urban Boys muri kuri Dream Boys ya ubikombanye re ah uretse nyine ko Dream Boys nayo ndakika itakiri kumwe nabo nazo bakiri kumwe ya ubuse ariko ubwo uvuze ko hano uranyibutse nabo mwebwe mwebwe ibintu byanyu ntago bizageraho namwe bigahita bisenyuka ntago byaba kubera ko nyine impamvu bitaba yego ndabizi na harya ryatsinda ryo muri Nigeria ryitwa ngukira bari babiri harimo Ruda Boy yahise yikorana nka Ruda Boy P-Square ndabizi nabo baravukanaga bagashwana kandi bavukana gusa nyine twebwe tu twebwe icyo we bundi turi twa twavanye kure niko nabivuga nta bintu byo kuko nyine nta kintu cyadushwanisha kivuga ati ngo turatandukanye kareka umuziki ntago ari bwo buzima aya ntago byanakunda ntago n'umuziki sutu twe ibyiyumviro byacu twumva bitakonda kereka hari ibindi nzitizi ariko ubundi wapi nta kibazo gusa nanone hari ukuntu utekerezaga wenda mu mayeri yatsinda ryo muri Nigeria ndabizi bari abavandimwe kandi abavandimwe babahurira ari ibintu byoroshye n'ibiba baburayi bose barabyimye baragurara bumva barababaranye muri rusange banaziranye bigeraho barashwana kandi mwebwe muri inshuti ntabwo mwumvukana si byo ubuse ni irihe banga mwebwe ubundi ni irihe banga mufite muri twebwe ibyo nk'ibyo tuba twari plan tuba ati se nimba P-Square byaragenze gutyo na Urban Boys gutyo twebwe ntabwo bizapfa kandi bigeze aho dukeneye cyane bitangiye kujya aho biryoshye ukareba ugasanga ibyo nibyo uhereye planning ukati byawe byose ni uko bitagomba kuba ugomba gukora akazi kandi nanone ikindi kibitera hari nk'ukuntu nk'impamvu nk'abo ba P-Square y'aba Urban Boys bura nanone ubusanga wasanga harimo umwe ufite izindi mindset ziwe cyangwa se ufite imyumvire itandukanye n'iya bagenzi be so gusa twebwe uko n'imyaka tumaranye nyine turi inshuti twebwe nyine nk'uko turi inshuti ni nk'uko ubundi urebye n'isi turi inshuti ni nk'abavandimwe teye n'iki uburyo twakuze nyine turi inshuti tukaba inshuti birangira n'ubundi ni nko turi abavandimwe urebye kandi nta n'ikintu cyadushwanisha nta n'ikiradushwanisha ahubwo hari akantu nigize babizi abasore ubuzima bw'abasore mujya mu nguni gatereta ya ni byabura ntabwo byabura none se ok hari igihe wenda usanga wenda umusisita wenda wakunze umukobwa umwe ugasanga wenda umuhuriyeho usanga ni nk'akantu mushoboye kuba mwabiki twebwe ari nk'uwanjye nahita muharira sha nanjye ari uwanjye naguharira ndagasi nanjye ari uwanjye nahita muharira ndabizi nawe akumva n'umutungo urutoki cyane sinukunda abakobwa cyane yahita arira njyewe nta nubwo njyewe nta nubwo nzi no gutita uyu nguyu ni mubizi cyane
Sanchez.
nyine ubona ko ari n'umutipe wakujyana inama y'uburyo wagenda ubigenza niba ushaka gutera imbere yigeze kutugiraho inama gato nubwo yiyanuraga nyine cyangwa se yihuta cyane ko nabivuga ariko nkunda uburyo avayibinga kandi nkanjye ukuntu ndirimba nyine nsankuhogoza kandi nawahogoza nyine nkunda uburyo mbega aririmba neza twazama ijwi rye sasa wenda nko hanze ho nko muri Nigeria nikundira umuhanzi bita John Drill na umuntu ndakeka na utamuzi kabisa Wait for me Romeo and Juliet Love me hard Believe me nk'imwaheruka gushya hanze mu minsi ishize ngo how are you my friend yitwa ngo how are you my friend n'izindi kabisa round mu type nkunda uburyo akora utuntu twiwe atuje none reka tugaruke kuri abantu baba inspira bo mu Rwanda mwavuze ko wenda mwahuye na Ivan Impano mwahuye muri studio kandi nzi ko wenda muri rusange ntago bajya bakunda kuvuga ko abastari bakunda kwifunga niko nabivuga batajya bagira amagambo menshi batajya bagira wenda na communication ndende bagira akantu subwo nabivuga gute mu kinyarwanda wenda barifunga to niko nabivuga bihariye nyine ntago bakunda kuvugana n'abantu cyane basanzwe none sinzi ukuntu mwabyize mwabonye we bimeze bite ari rekura ntago wagira ibyo bintu bya gistari ku buryo bavuga ati wowe uri nta kintu twavugana urebye ukuntu muri industry bimeze ni nk'uko mu gisirikare bimeze abantu b'abasirikare ni abantu bubana aho bava bakagira niko nakubwira no bakorera hamwe bafashanya kavuga ati niwe ari umusirikare niba nubwo yaba adakora muri unit imwe n'undi kavuga ati ariko uyu nguyu ni anytime bashobora no kudushyira hamwe tukabana nta bintu by'iki rero na Ivan Impano ni wa muntu uvuga cyakoze nyine ako kantu wavuze ubusanga abastari batapfa kuvugana nyine n'umuntu usanzwe ariko nk'umuntu wundi w'umuhanzi bo babyumva cyane kuko baba bafite ikintu bahuriyeho baba bafite ikintu bahuriyeho niyo mpamvu akugira inama y'uburyo wabikurikirana ibintu byawe ukaguha umurongo wo kugenderaho nk'umuntu wagutanze umuziki kabisa ni umuntu w'umusaza kabisa baba bagomba kubana ubundi iyo umuntu muhuje ikintu muba mugomba kugikora nk'aho ari kimwe cyangwa hari ikintu ukakijyamo umujyo umwe niko wabavuga kabisa mu wani kose ubundi iba ari Imana yonyine ni byiza cyane tu ni byiza wenda no kwegera abantu navuga ko babakuriye muri industry murimo ni ibintu by'ingenzi hari na experience mu bakuru cyane use ko numva ikibazo rero nize wenda na Sanchez bavuye kuba abana hano cyane no munyeshuri ubwo nuva muno numaze kuba umustari bizagenda nyine nk'ubungubu narebye dusa nkaho hari ahantu dusa nkaho tumaze kugira kuri rwego rwacu kuri revo yacu n'ubungubu nk'icyo kibazo nanjye usanga nk'abapeti benshi twigana n'abandi bantu muri rusange bo muri kayitsi babitubaza sinanjye gusa w'umunyeshuri n'uyu bimubaza ngo ubungubu ngo nuzahita twibagirwa ngo nugafata ngiki ndavuga ati nyine twebwe ubura icyo usubiza noneho nanjye hari umujamu umwe w'umuhanzi nigeze kubaza ngase wowe kugira ngo ugere ko urwo rwego uriho ntago we bajyaga bakubaza ngo ni abantu bajyaga bakubaza ati se numara kugafata ngo ntago uzahita utwibagirwa ndamubaza ati wasubizaga ngo uki noneho nyine aravuga ati kabisa icyo gihe iyo bakubajije bavuga ati nyine ubura icyo ubundi mbese muri make ubura icyo uvuga ubura icyo wavuga gusa nyine nta mpamvu yo kuba wakirengagiza umuntu
kuko ubuzima burahinduka ndakeka anytime burahinduka ya ni iki kuva mwatangira umuziki kuva mwatangira umuziki ni izihe mbogamizi muri guhura nazo kugeza uyu munsi mbogamizi nago zabure iyo umuntu agitangira mbogamizi aba ari ibijyanye no muziki akora ubushobozi inkunga urumva nazo ziba zikiri nkeya bisaba kwiringa wenyine urumva ubushobozi kiba ari icya mbere gituma ibintu biba bigenda gakeya bigabanuka wenda muri make nk'uko nguko nk'uko twebwe nta manager dufite cyangwa nta mushoramari n'iki dufite ngo wenda dusupportinge ubwo urumva iyo nta muntu ni abantu baduteye inkunga wenda nk'uko urumva natwe turiringa muri duke twacu tubonye ugasanga nyine ni danje gusa ikindi ubona kiduca intege hari nk'abantu baba bapinga abantu abantu b'abacantege ntabwo bajya babura urabizi nkawe kabisa ubu usanga hari abantu baba bapinga umuntu kubera ko ahari baba babona baba bari kumwe amubona muri karitsiye niko nabivuga cyangwa ari uko abatuye umuntu twari tuziranye akiri umujangwiri ukavuga ati ngo uyu nguyu se agiciriritse nyine uvuga ati umuntu wari uciritse gutya ibi ngibi yabijemo ari umusazi yayigiyemo yareta ugasanga abantu nk'abose babura muri make urebye biba ari nk'ibyo ngibyo hari abo wenda mwarahuye se basi babaza nyine babaca intege gutyo ku buryo umuntu aza akafacinga akamukarebana akakubwira nyine ko ibyo urimo nyine utazi ibyo urimo ari ubusa ntacyo bizakumarira ntabwo babura barahari n'uruhuri abantu bose baza fureshi mugahagarana bakabikubwira oya abantu bose murahuza ntabwo babikubwira uko mudahuza nawe niko abantu bose mutahuza niyo wakora ibyiza akajana avuga ati we n'ubundi niyo wakora ijana ni wa wundi uracyari wa wundi unarebye nta kizahinduka ntiyashaka uzakora iki noneho unarebye hari nk'ukuntu njye hari nk'umujamanzi gusa yasiba kubikubwira wowe ariko akabicisha ku bandi nawe ukabyumva n'abandi gusa nyine unarebye hari nk'umwe mu bajama njyewe nzi shaka bisa ni nanjye wamugiriye nk'inama hari utuntu namugishiriyeho inama nzika nyine ari umusani gutyo ahubwo nkajya kumva niwe ugenda utugayira ibintu byose twakoze akaba ari uca intege abandi ngo biraniye ibiki ugasanga nyine nabyo ukabyumva ariko ukarenzaho nyine ukumuzi icyo ushaka ukabyirengagizaho ukituriza kuko abantu nk'abo iyo bazi ubima amatwi ugakora ibyawe ugakora umuntu wundi uzi ibyo wibereyemo akabona byabaye none se reka mbabaze hari ukuntu nyine kuva babaca izo ntege wenda hari igihe mwigeze wenda kuba mucikamo bigeze kuzibaca mukazicikamo kumva muri imbaraga ziri kugenda zicika ariko mukemera mukarwana kuri njyewe wapi ikintu byarabaga mugakomeza gutyo nyine tu ikintu nshaka niyo wagira ute ntarakigeraho sinakwemera uko byagenda kose kereka uri umunyantege nke ariko njyewe uko nize niyo wagira ute ntabwo wanca intege ku kintu nshaka ewana kabisa uyu nguyu ndamuzi najya ava ku isi ntago ajya ava ku isi iyo ushaka ikintu uragiharanira ugafunga imyuka ugakora ugahatana bikanga wagerageje kabisa wenda urebye ugiye no kureba nanone aho wavuga ngo wenda baduca nk'intege tugacika intege urebye ntago byabashobokera ntibyabashobokera ati kuki wenda ni nka kwa kundi wabona umuntu aba ahugiye ku ishuri mo gake agakwama nk'ukwezi kumwe bakagira ngo koko bamuciye intege umuntu agahita azabakoma noneho bagahita bemera kabisa ubundi hari umuhanga wavuze ngo ntihagire ukubwira ko bidashoboka
ujye umenya ko bidashoboka kuri we ariko atari kuri wowe. Ubwo rero niyo mpamvu wenda nanjye kunga ko nagashyiramo nkurikije n'ukuntu wenda twanabaye inshuti, nanjye ibyo bintu nzi ko nta hantu na hamwe ibyo bintu bitajya biba muri domaine izo arizo zose. Ikintu waba urimo cyose imbogamizi ntizijya zibura. Imbogamizi rero si ibyo gusa ukuvuga ngo uhuye wenda n'ayo mafaranga gusa n'abo bandi nyine tu. Gusa nyine muri make urumva ko kuraje kabisa, ndumva kugira muzacika intege ari atare nyine kugira nyine ibyo bintu bizabagereho buri kose. Nimba ufite plani yo kuducinika, kora plani yawe ariko abandi ubima amatwi ashaka kugucinika kabisa. Nimba ushaka gucika intege ganabo ngabo kubwire ibyo byaba, ariko kuri njyewe ntago zanca intege uko uzabigenza waba urinde, kuko nanjye mba mfite ibyanjye ngomba gukora. Ubwo rero ntabwo tuzahuza uko byagenda kose kabisa. Aya niko bimeze. None ubu ngubu mufite izihe gahunda muri aka kanya? Gahunda muri aka kanya, gahunda nyine ijyanye na music yanyu kugira ngo nyine Kesa Music ije nyine ikomeze ikomere. Cya mbere tugomba kubaka izina Kesa Music muri muzika, abantu abanyarwanda bakaryumva mu matwi bakarimenyera, bakumva ko ari rya zina ry'umuziki. Mbega muri make turashaka gukuza izina ryubakiye ku muziki nyarwanda. Ka umuziki mwiza kabisa. None ni iki mwasaba abantu abanyarwanda muri rusange n'abadukurikiye? Wenda ibintu umuntu aba yasaba byose sikabihabwa, gusa nyine bitewe nk'uko umuntu akumva ashobora no kubigura. Twebwe wenda nk'ubungubu ikintu twasaba nk'abanyarwanda ni ikintu kimwe gusa cyonyine, ni uko basura cano yacu bakareba ibihangano byacu biriho. Cano yacu yitwa Kesa Music. Kesa uko byumva mu kinyarwanda ni Kesa. K na E na S na A, ugashyiramo ba nyine ugatandukanya ugashyiraho music uko bandika music bisanzwe Kesa Music. Ubundi agakora icyo bita agakora subscribe, agakora like na comment na share, ubundi akanadufollowinga ku mbuga nkoranyambaga zacu dukoresha na Facebook na Instagram n'izindi zitandukanye. Izo mbuga nkoranyambaga zo mwitwa gute? Urebye nk'ubu dufite page kuri Facebook yitwa Kesa Music, no kuri Instagram ni Kesa Music. Kuri Facebook ushobora kudukurikirana none papasone, wenda ukavuga ati ukurikiwe ku giti cye afite uko yitwa. Morasi kuri Facebook wanyita Ishimwe Good God, nakujyaho ukahita umbona. Ishimwe Good God. Noneho nanjye Sancha Boy ushobora kunkurikirana kuri Facebook nitwa Bikurikirane Sancha Boy. Bikurikirane Sancha Boy. Kabisa uruba wumva ubundi bintu byose ni ukubikurikirana. Demoras na Sancha Boy tutaribagirwa, mutaranyibagiza. Sinzi igihe muza kumera kapera mutaza kunyibagiza, kuko nago mwakongera kunshika mutamaye kapera. Mwankomye muri rusange tu. Ndakeka n'abantu badukurikiye nabo aroko bimeze, kandi ni ukuri kose jye nishimiye ndi kumva twamarana n'umunsi wose. Nuko nyine buri wese wenda mpamvu mfite n'izindi nshingano numvaga mwadutaramira mpaka nyine tu. Niko bizagenda, muzadutaramira kutwitegura tukaza. Ubundi urebye kuba duhari boni nk'aho bose turi kumwe urumva, n'ubundi turacyahari tuzahora tubataramira igihe cyose kabisa. Natwe rero turahabaye, kandi nzi ko
Ewa na muri nkotanye cyane. Twitega mukadukurikirana umunsi ku munsi. Ni mutwitege kabisa. Ubundi bindi muzabitubaza. None ni ukuvuga ngo mwasabye ntakoresha. Ntabwo mugoye ariko da. Oya twebwe kudushyigikira kuri channel yacu ubundi kabisa. Ageze nk'umuntu baha nk'amafaranga na umujye mu studio ntawe mwayafata. Ibyo biza ari inyongera ku bindi. Ari inyongera ku yindi arumva ntago aya. Numvise mwasabye akantu kamwe. Ntana. Rega nanone nanone usabye amafaranga na wawe umeze nka babandi basabiriza. Nyine sa okay ako iyo ni igitekerezo natangaga ariko wenda n'inama zaho zinakenewe n'ibindi bya bikenewe gusa nyine no kubakurikira ahubwo nanjye sinari nzi kubwo izo mbuga nkoranyambaga nazo muzifite nabwo ndabimenye ubwo no kuvuga ngo ari jyewe ri n'abandi babakurikiye urumva imbuga nkoranyambaga zo mukoresha twazimenye ahubwo sinzi niba mwakongeye mu kazi twibutsa ubundi wahera kuri channel yacu ariyo inazihatse zose ariyo yitwa Kisa Music. Ubundi izindi Shimwe God God. Shimwe God God. Bikurikirana Sancha Boy. And then kuri page yacu ya Facebook ni Kisa Music. Nike Sam Music kuri page yacu ya Facebook. No kuri Instagram wadufollowinga Nike Sam Music 250. Nako kongereho. I'm going to go to the friend. Ewana mwana nabanje none ni we nawe ni wowe nawe ugiye kubanza gukomanda ninjye wahoze ubanza oya kubanza se nawe ushaka wakongera na yose ushaka nongere se ubwo wowe uzahora undiramo nabyo urumva ayo kuko utani njye uzatangira nkanjye ndatsoza nawe rero ugomba oya kuko uko twebwe dushwana nk'abasirimu duseka kundi se bitwaye iki se reka nze nkukome bundi wowe ubone ndake wanyijije baba kapo bamwe bakunda kuzina ha bazabareba nk'ibisambo hato bataza kunyiba gusa baby nibyoroshye cyangwa se nge ndatomboye ko kugukunda mbona ari danje nzahatiriza paka bibaye kuko nasanze njyewe duhuje nzagukunda cyane byimazeyo friendy friendy urukundo mbona ari friendy baby you urukundo mbona ari friendy urakana kanje urukundo mbona ari friendy wowe kana kanje urukundo mbona ari friendy utuma mbyina ayaya utuma nseka ayaya utuma mbyina ayaya utuma nseka ayaya sako surebye nabigenza neza shaka Mamudu niba navuga ni ukutubonye mwamutubonye kasoza ko ku
bikwiye kabisa eh ko kuri friend wampinduriye life ubuno muneza ukatira zaniga za makeya nakugayike utankoreye kunge nakuraririrondo kuva bwije kugeza bukeye mwagezayo kumva ni okay Fasta ukumva ni okay, lasta ukumva ni okay, bebe ukumva ni okay, baby you, ibi bintu ni byiza. Ya, kabisa. Ya, murakoze cyane kabisa, murakoze cyane Kesa Music. Reka rero nkomeze nshimire buri muntu wese udukurikiye. Reka nshimire abantu bose abari mu Rwanda hanze y'u Rwanda abantu bose badukurikiye muri aka kanya bakurikiye Kesa Music TV mbabwire ngo Imana ikomeze ibahe umugisha kandi nanone dukomeze dushyigikire abasore bacu barashoboye ariko nubwo bari bagenda batubonye mwana muri kugenda mutubonye muduha akantu gato gato yasha ariko Favorite yari nakubwiye ko duhurira ahandi Kesa Music namukanya turaba turiho baratubona n'abandi bashaka oya nange cyo kwa cyo niyo mpamvu nange nese nkura subscribe gusa ebana meris kabisa muradukomye mura nge murankomye muri makeya ntago mvugira abandi ariko nyine nabandi nayibutsa yego Iyo mpamvu rero nshaka kubibutsa bakore subscribe babe wenda nkanjye bakore subscribe kugira ngo buri gihangano cyose muzajya mushyiraho tujye tukibona wenda dusangize n'inshuti zacu kugira ngo Kesa Music yamamare ya tunakomentinge niba hari wenda kadefo tubona hari aho mwahindura buri inshuti nizigirana inama tukababwira muti hano muhindure hano mugire gutya nabyo biba bikwiye tu Ya turabakunda cyane rero sinzi niba hari inama mwagira abantu mu gusoza icyo mwasaba abantu mu gusoza kugira ngo dusoze n'inama twagira abantu nuko inama twagira abantu nuwe niba wiyemeje gukora ikintu wumva kikurimo we gihe time ugishyigikire ibindi bizikora kandi urabona nkatwe turi urubyiruko kandi kuri iki gihe urabona isi ko nibiguruka Nkaye rero mujene kwicara niyo abantu bakubonye baraguseka ubwo rero shaka ukuntu wakora uko byagenda kose ufunga umwuka ariko ukore kuko nudakora nta kintu uzageraho kandi urumva we nucika intege kazafatwa kuri ino si ni ugukora uko iri kugenda nabo bibona no kugendana nayo mbega muri make ari kubabwa mukore cyane no gukora cyane gukora cyane bagakora amaboko mu mifuka cyane cyane twebwe rubyiruko ya n'ubundi rubyiruko ni imbaraga z'igihugu ya muri rusange igihugu ni umubyeyi cya mbere ni imbaraga muri imbaraga y'umubyeyi wawe ukora imbaraga y'igihugu cyawe ni wowe gitezeho amakiriro ni wowe gitezeho ayo mahoro muri make rero reka rero mvuge nti mwakoze cyane mwakoze kuduha karibu kuri televiziyo yanyu ariko yego ntago nasoza n'abashimiye gihe nk'umuntu mwatumiye kugira ngo nze tuganire kuri televiziyo yanyu si ni ukuri muraba agaciro cyane kandi ndabyishimiye cyane ni ukuri nimwongera kuntumira kuza kuganira kuri televiziyo yanyu nzaba mpari kandi igihe cyose muzanyenera ubufasha nzaba mbashije nzabubafashamo yes Kesa Music ya ntago nakwibagirwa rero kubabwira ngo mukore subscribe mwebe mukurikiye Kesa Music televiziyo yacu televiziyo yanyu ya ubwo Kesa Music reka mvuge ko ari akagaruka nubwo atari yanjye ariko nakagaruka muri rusange Yeah okay ubwo nanjye ni yanjye rero ubwo niwe ari abanyarwanda muri rusange murakoze cyane rero Imana ikomeze ibahe umugisha murakoze cyane Imana ikomeze ibahe umugisha kandi muzahe muronke mushyiremo akabaraga ibyiza biri imbere